Abantu benshi bakimara kubona ko uyu mwana, cyangwa se uyu mwana w'umukobwa yabyaranye n'uwo bita Busiketi, batangiye kwibaza byinshi, ati: "Se koko uyu mwana Busiketi yabyaye wa mbere, ese ni uwa Busiketi cyangwa se ni ukubeshya, bari kumubeshyira byene by'abakobwa?" Kuko icyo nakubwira cyo, Busiketi yateye inda kandi bicamo. Tega amatwi wumve. Ubusanzwe Busikete ukuntu yakuze nabi cyane. Urebye mu mafoto yagiye acicikana hirya, kwa kundi umuntu akura ari mu cyaro, Busikete uburyo yajyaga yitwara mu baturage, wabonaga kuko ameze nk'aho afite ikibazo kiremereye cyane. Yego ntikabura, ariko urebye uburyo nyuma yaje gusobanuka, abantu batangiye kumwishimira, kuko Busikete yatangiye kwambara neza, atangira gusa neza, asa neza, ndetse n'ibijyanye n'amatabi cyangwa se n'ibiyoga yiyahuzaga by'ibikoranaho yaje kubireka, ahita avuga ngo mugiye kujya njyanywa Mützig. Bitewe n'uburyo Busikete indyo yuzuye yajyaga n'uburyo yitwaraga, yaryaga neza, byatangiye gutuma agarura ubuyanja, atangira kwitwa umuntu noneho umeze neza ukaze. Muri aya mafoto murabizi neza ko kwerekana utwana dutoya kuri aya YouTube ntabwo biba byemewe, ariko ikigaragara ko uyu mwana abantu benshi batangiye kujya bibaza ngo: "Ese uyu mwana bamubyaye ryari?" Ariko twibuke neza igihe video yongeye kugaragarira kuri Busikete ndetse n'uyu nguyu chéri we bakundanaga, kandi uyu mukobwa inda mbere ye yari yaravuze ko agomba kuzabyarira uyu mwana, uyu muhungu cyangwa se uyu mugabo kuri Busikete. Abantu rero ntabwo babivuzeho rumwe, bamaze kuvuga ati: "Ese gute Busikete yabyara?" Nibyo nakubwiraga, aho umugabo ava akagera hari igice kijyanye n'inanga cyangwa se n'imiyoborananga, kiriya cyo kijya gipfa gupfa. Ushobora kwangirika ahandi, ariko hariya ho hagomba kuba haguma ari hazima, kereka ugize ikindi kibazo cy'udusabonanga. Uyu mukobwa no wenda nubwo batabaganije nkabaha inkuru yose uko byatangiye, ni ibisanzwe byaje kugeraho Busikete abona amafaranga, bitewe n'ukuntu abantu benshi bagiye bamufasha, batangira kumugira icyizere, atangira nawe kwiyumvamo ko ari umugabo, nabyo gutangira kujya agenda asa nabi. Abantu batangiye kubona ko ahubwo bari baramwibesheho n'igihe cyose bari bamaranye cyangwa se bari babanye muri sosiyete. Busiketi nyuma yaho yaje gutunga amafaranga kubera ko bajyaga bayamuha, atangira guhabwa akazi. Abamusuzuguraga nawe yatangiye kuba yakivana mu icuraburindi, atangira gukundana n'abaturage, atangira gukora n'imirimo itandukanye, atangira kuba umuntu muzima. Uyu mwana w'umukobwa rero, kugira ngo aze guhura nawe, yaje kubona koko Busikete kuba izina rye rizamutse rikajya hejuru, aravuga ati: "Nubwo akuze cyangwa se afite imyaka mikuru, ntajya atuma ntabana nawe." Uyu mwana w'umukobwa rero atangiye kumenyana na Busikete, bakajya bagendana, bagahorana nk'ibisanzwe nk'uko mbere bamumushinjaga. Aravuga ati: "Ndabizi neza ko muri aka gace kacu kubona umugabo bigoye, nubwo Busikete wenda atera i forme yanjye nk'uko mbyifuza 100%, ariko yavamo umugabo nawe." Uyu mwana w'umukobwa rero nta kindi yakoze, yaje kwiha uwo Bisikete ndetse amwisanzuraho, birangira banabyaranye umwana wa mbere. Muri aka kanya tuvugane iyi munsi, mu kanya nsohoye iyi nkuru, indi nkuru ivuga ko Busikete yahise akora ikintu kijyanye n'icyo kuvuga ngo: "Nta mpamvu noneho yo kugutera inda uri iwanyu, reka noneho tube umugore n'umugabo." Ubu abantu benshi bari kwibaza ngo: "Bazabaho gute? Bimeze gute?" Nureba neza uyu mukobwa mu maso, koko na mbere muri video zari ziheruka cyangwa se cyagiye bakoze anniversaire, urabona koko uyu mwana koko ni uyu mugore, kuko yarabyaye. Urabona nuko babirihe no mu maso, urabona ko asa nk'umumama. Ahubwo abantu benshi bakomeje gushidikanya bavuga ngo: "Ese koko uyu mwana wa Busikete? Ese nta kuntu uyu mukobwa baba baramuteye inda, bakaba bari gushaka kubishyira kuri Busikete kugira ngo izina ryamamare, cyangwa se umunyamakuru akomeza acuruze, avuga ati: 'Nanjye Busikete natumye amenyana n'uyu cyangwa mbagira umugore n'umugabo'?" Sinzi niba ari byo koko ari 100%, ariko icyo twavuga ngo menya naka Busikete ni umuntu arabyara, intanga ze ni nzima, yanamutenda, kandi ko baranabyanye byaba ari byiza cyane. Uyu mwana w'umukobwa yaba yacanye umucyo, kuko ibaze nawe kuba Busikete n'ukuntu muzi imbere ahekenya ibigori, yagitaka, yivuruguta, asa nabi, usibye ko wenda uriya munyamakuru yatangiye kumuforoma agatangira kwambara neza. Ariko umubonye Busikete mu gihe cyashize cyangwa se mbere y'uko wamubona ubu, Busikete. Yarari hasi cyane, ntabwo bamufataga neza, bari baramuteranye, baramufashe nk'uko ari atoga, asa nabi. Ariko ubu ngo Busquets ameze neza cyane kandi twese twarabyishimiye. Busquets, ukomeza, burya umugabo akomeza kwitwa umugabo. Njye wumva rero wari kukugezaho ni inkuru yewe banyita Biranze Kabiri. Wibuke gukora subscribe, share, comment no gukanda kuzogera. Ciao.